menya ukuri podcast namwe muzamenya ukuri ukuri niko kuzabatura Yohani gice cya 8 32 ubasha kutwumva unyuze kuri Anko Radio Public Breaker Overcast Podcast Pocket Cast Apple Podcast ndetse na Google Podcast wanditsemo menya ukuri mugezweho na Sabato Jean Claude mbingingiye kumva iki cyigisho uraho neza wowe uri mu nyumva ndagushuhuje aho uri hose kandi nshimiye abantu bo mu bihugu bitandukanye bakomeje kugenda bakurikira iyi podcast barushaho kugenda bumva ibyigisho bigiye bitandukanye ndabasaba kugira ngo mujye mukomeza mu bihererekanye hirya no hino ko nwasha kumva ikinyarwanda n'ikirundi for whatever mu bisangiza abantu bose bibashe kubageraho nubyumva ntubyihererane bihe nundi wenda hari gihe wagira ubufasha utanabizi burya ibyo dukora byose bizasobanuka neza tugeze mu ijuru reka dusenge Imana maze tujye imbere turagushimye uhoraho umwami wacu uhabwa icyubahiro ibi bihe turimo ni bihe bitoroshye ni bihe bikomeye ni bihe bigoye ariko tunezezwa no kutwitaho duhe imbaraga mwuka wera ibane natwe mu izina rya Yesu amen uyu munsi rero ndagira ngo twigane amagambo agira atya ati isi y'amarira turi mu isi y'amarira isi mbi isi y'amarira mu isi y'amarira gusa aho niho twibereye turi mu isi aho kurira bihinduka umugisha aho amarira ahinduka meza aho amarira adufasha ndetse turi mu isi aho abantu bifuza ko umuntu ashobora kurira iyo umwana avutse narire abaganga cyangwa umubyeyi cyangwa se ababyaza bari bamuri hafi bagerageza gukora ishoboka byose bakamukubita agashyi kugira ngo wa mwana arire kuko kurira kwe ni wo mugisha kuri we turi mu isi y'amarira aho tuvuka turira tugakura turira tukarinda dusoza ubuzima bwacu hano ku isi turi mu marira gusa turi mu isi aho umwana arizwa n'agakinisho ke turi mu isi aho nabamaze kwigira hejuru mu busore mu bukumi umuntu nabwo ashobora kurira umuntu watwawe n'urukundo akaba yarizwa n'uko abenzwe bikamutera agahinda akarira ntabwo abasore n'inkumi aribo barira gusa turi mu isi aho umugabo cyangwa umugore ashobora kurira ku isanduku irimo umurambo w'umwana we akabogoza amarira turi mu isi aho umuntu ashobora gukeka igitunguru agiye guteka maze umwotsi wacyo uko winjira mu maso bikamutera kurira turi mu isi yuzuyemo amarira ubushakashatsi bwakozwe mu mwaka w'1990 bwerekanye ibi bikurikira niba umuntu wese ku isi arira byibura igitonyanga kimwe cy'amarira mu cyumweru kuko hari n'abantu barira cyane hakaba n'abatigera barira
turasanga ko mu mwaka umwe gusa umuntu yaba arize ibitonyanga 52 by'amarira. Ni ukuvuga ko miliyari esheshatu uyu munsi zamaze kwiyongera. Miliyari esheshatu z'abatuye isi barira ibitonyanga 312. Byakuwe mu gitabo cyitwa Icyiciro cy'ubugabura n'imirimo y'itorero, ibibwirizwa byategura pastoro n'abizera babwiriza ubutumwa. Bakomeje bandika bagira bati, izo 312 z'amarira zishobora kuzuza ingunguru 10 zifite metero imwe y'ubuhagarike, ingunguru 100 zifite metero imwe y'ubuhagarike. Mbega amarira menshi. Mu myaka 100 twaba tumaze kugira umugezi utemba amarira, twaba dufite umugezi w'amarira gusa. None tekereza imyaka ishize ku isi n'ayo marira. Koko rero isi yacu ni ikibaya kidendeje amarira. Mbese urabogoza amarira? Bibwire Yesu. Mbese ujya ugira ubwoba bwo gupfa? Bibwire Yesu. Turi mu isi y'amarira. Umwanditsi w'icyamamare muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika witwa Karoli yaranditse ati, ubuzima bumeze nk'igitunguru ugenda umanyuraho akababi kamwe kamwe uko ugakeneye. Ibyo birakokera mu maso ndetse akenshi ukabogoza amarira, nyamara mu kanya gato bigashira. Umuntu akishima ibiryo abiteretse ku meza kubera umuhumuro mwiza w'igitunguru uba umutashyeho, akavuga ati ibiryo biraryoshye. Nyamara nubwo biryoshye byabonetse biturutse mu kurira kuwa bitetse. Turi mu isi yuzuye amarira. Ngiyo isi dutuye ukwemeze, ni isi yuzuye amarira. Igitangaje ni uko abaturage bo ku yandi masi bataza amarira icyari cyo cyangwa kurira icyo bisobanura. Iyi si dutuye, uyu mubumbe wacu wonyine niwo wagize ingorane yo kwakira Satani n'ingabo ze, maze baduteza agahinda, baratubabaza, baradushavuza. Iyo dusomye muri Zaburi igice cya 30:5-6, haranditse ngo, Zaburi ya 30:5-6, baranditse ngo, ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Turi mu isi y'amarira, aho turya twiyushya kuya, aho twambara twiyushya kuya, aho umuhinzi yiyuha kuya, aho umunyeshuri yemera kurara amajoro adasinzira cyangwa agasinzira gake kugira ngo abashe kwiga, aho umumotari yemera gukora ijoro n'amanywa kugira ngo arebe ko yabaho. Byose biganisha ku gahinda kobaza umubiri wacu. Nibyo koko Imana yarabivuze igihe icyaha cyari kikimara kugera mu isi, mu gitabo cy'Itangiriro ibwira Adamu na Eva ngo uzajya urya ari uko wiyushya kuya, n'umugore kandi azajya abyara ababaye. Turi mu isi yuzuye agahinda n'imibabaro. Ujya umenya ko amakuba azaza ariko akamara igihe gito, nk'uko igitunguru kiryana mu maso ariko igihe cy'ifunguro yamarira ntiyibuka ukundi. None se ibyo si ukuri? Ibihe biburimo ntibikagukange, kuko ikitahozeho kitazanahoraho. Ibyo niko biri. Umubabaro waje ari inzaduka muri gahunda y'Imana. Habanje umunezero kandi hazaheruka umunezero w'iteka ryose. Humura nubwo turi mu isi y'amarira. Imana itanga ihumure ikavuga yuko nitugera mu ijuru izahanagura amarira yose ku maso. Izaduhanagura amarira yose twarize, izatwiyogeza intimba zose twagize,
n'agahinda kose twagize. Nibyo, hari igihe wicara ukitekerezaho, ugatekereza ku buzima bwawe, ugatekereza n'uko byakagombye ko bimeze ubu ngubu, akaba atari ko bimeze bitewe n'impamvu runaka. Birashoboka ko biterwa na jenoside yaguhekuye ikaguhekura abawe, umugabo n'abana n'umuryango wakundaga. Uyu munsi ukaba uriho uri nyakamwe, rimwe na rimwe wakwicara ugatekereza ku buzima bwawe ukumva birakurenze. Birashoboka yuko ujye utekereza ku mpamvu nyinshi zigiye zitandukanye zagiye zikubaho, zishobora kugutekereza guhora ufite agahinda n'amarira. Birashoboka ko ryaba ari ihohoterwa wakorewe, wafashwe ku ngufu kugira ngo ubone akazi bigusigira uburwayi, none uhora uribwa uko bwije n'uko bukeye, ukibaza impamvu uri ku isi. Ariko nubwo bimeze bityo, Imana izahanagura amarira yose twarize ku maso yacu. Njya mbitekereza nkongera nkabireba, nubwo nabishyikira, ndebera Imana ifashe muswara, ifashe papie, ifashe umutambaro niba kazaga gahari simbizi, iri guhanagura amarira yose narize impoza. Niba waragize amahirwe yo gutaha ubukwe, ukareba aho umukwe n'umugeni bari gusaba, hari aho rimwe na rimwe umugeni bimurenga akabararize, nuko umukwe akamwiyegamiza mu gituza akamuhoza amarira, undi nawe akumva arabohotse, akumva aratuje kuko abonye umukunda. Natwe kururya munsi, Imana ubwayo izahanagura amarira yose twarize. Ariko ku bantu bazaba batarihannye, abo ngabo bo bizaba ari akandi gahinda kikubye. Uyu munsi rero ushobora guhindura iherezo ryawe uko rizamera, binyuze mu byemezo ufata uyu munsi. Imana igushoboze gufata ibyemezo bizima mu izina rya Yesu. Dusenge Imana. Turagushimye mwami mwiza, kuko uri muri business yo kutugarurira amahoro, umunezero n'ibyishimo twahoranye ariko tukaza kubinyagwa n'umwanzi Satani. Twishimiye yuko no ku musozo wa byose watubwiye yuko uzaduhanagura amarira, kandi ko kuzaduhanagura amarira twarize. Ubuzima tubamo buradusharirira bikomeye cyane, rimwe na rimwe kwiyakira bikanga, igisubizo kikaba kurira, gusepfura no guhigima. Nyamara mwami, nubwo bimeze bityo, tuzi neza yuko uduhoza ku mutima, nawe utwitayeho. Yesu ku musaraba nawe arira, ntabwo yari yiyanze. Yesu mu gashyamba ka Gitsemane nawe abogoza amarira, ndetse bikagera n'ubwo ayo marira ahindutse ibyuya by'amaraso, ahindutse bw'amaraso. Wari umubabaro urenze, urenze, ariko kubw'urukundo wakundaga ikiremwamuntu ngo urebe yuko wabasha kutuvana muri ako kangaratete, muri ako kaga kabi no mu isi y'umwanda turimo yamanukiwe n'umwanzi. Turabigushimiye, uhabwa icyubahiro. Duhe kwakira iyo mpano nziza waduhaye, kuko nizadushoboza kubaho ubuzima bw'iteka ryose, nta gahinda, nta gupfusha, nta mibabaro, nta kurwara, mu izina rya Yesu.